Inkambi y'impunzi ya Mugombwa iherereye mu karere ka Gisagara ituwemo n'impunzi z'Abanyekongo zisaga 18,000. Abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda basuye izi impunzi bagaragarijwe imibereho yazo irimo nko kugerageza kwihangira imirimo, aho bamwe muri zo bakora ubucuruzi buciriritse ndetse n'ubukorikori, haba ku ruhande rw'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda bari bahaje ndetse n'uhagarariye ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi mu Rwanda, Sabel Azam, bavuga ko bishimiye uburyo iyi nkambi ya Mugombwa icunzwe n'uko guverinoma y'u Rwanda yita ku mpunzi muri rusange. Nishimiye kuvuga ko muri iki gihe muri HCR dufite imigambi inyuranye mu gufasha iyi gahunda y'impunzi. Icya mbere ariko ni ugushimira guverinoma y'u Rwanda ndetse n'ibyo bamaze gukora kugeza ubu, bemera gufungura imipaka bakakira impunzi ndetse zikanarindwa, ariko nanone n'ibyo biyemeje mu gushakira ibisubizo ibibazo by'impunzi mu nama ya Perezida Obama iheruka. Bimwe mu bibazo by'ingutu bagejejweho ku izi mpunzi zifite harimo icy'amazi make muri iyi nkambi, icy'abana bacikirije amashuri kugeza ubu bakaba batiga, ndetse n'icy'imirire. Ibi byose abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda baraho bakaba bagaragaje ubushake bwo kuzafatanya bikabonerwa ibisubizo, aho by'umwihariko abo bana ngo bazashakirwa amashuri y'imyuga. Minisitiri ushinzwe imicungire y'ibiza n'impunzi, Mukantabana Serafina, yavuze ko mu rwego rwo gufasha izi mpunzi kugira imibereho yisanzuye, ngo mu minsi iri imbere nazo zizagezweho amakarita ya Smart Card ya HCR azajya zifasha guhaha. Yaboneyeho kandi guhamagarira abaturage baturiye inkambi kongera umusaruro w'ibyo bahinga kugira ngo bazajye babasha kwihaza banahaze n'isoko ry'izo mpunzi. Amazi ni ingume hano, ngira ngo kira kibazo buriya bagifashe ku buryo mu byo bazakemura nacyo kirimo. Ikijyanye no kuba hano Mugombwa nababona amafaranga, ngira nk'uko mubizi twatangiye kugira ngo impunzi nk'uko ari impunzi ari abantu nkawe nanjye nabo bashobore kugira ubwo burenganzira bwo kwigenera, cyane cyane bigenera mu buryo bw'imirire yabo. Iyo gahunda rero yatangiriye mu nkambi ya Gihembe, aho ubu ngubu bakoresha ngira ngo bageze kuri nivo gukoresha Smart Card. Uyifite ayifite mu mufuka hari icyo bimwongera kumwereka yuko ari umuntu nk'abandi, ko ashobora kujya mu cyuma agashyiramo ikarita amafaranga agasohoka akajya guhaha atagombye kujya gutonda umurongo. Mwabibonye aho batonda umurongo bajya gufata ibiryo. Ikibazo cy'impunzi zitarabarurwa nacyo cyagarutsweho. Minisitiri Mukantabana avuga ko hateganyijwe ibarura rishya kugira ngo nazo zimenyekane. Pacifique Emmanuel, Niyitegeka, mu karere ka Gisagara.